Karasira Aimable ntacyagize itangiriro cyabuze iherezo gusa ntawe uzagukumbura. Amin amin aleluya. Shitani shitani we, shitani shitani we, ntawe uzagukumbura. Wigeze intama kandi uri ikirura, ntawe uzagukumbura, ntawe uzagukumbura. Witwaje igipindi ushitura benshi, utangira shuguri, utangiye ubukinduzi. Tumenye uriwe, wibagirwa bagufashije, utubibamo mu nyangire. Shitani shitani we, shitani shitani we, ntawe uzagukumbura. Radio Televiziyo umusare w'umwe n'ubwiyunge, turabashuje tubifuriza amahoro y'Imana. Uyu munsi turi ku itariki 31 z'ukwezi kwa gatatu mu 2022, muri kumwe na Hategekimana Felicien. Banyarwandakazi, Banyarwanda, ubu twegereje muri cya gihe cy'imperuka yagwiriye Abanyarwanda. Murabona ko tugiye kwegereza ukwezi kwa kane, ubwo tujya mu cyunamo twibuka ibyabaye ku Banyarwanda, ingorane zagwiriye Abanyarwanda. Bikaba ari n'ibintu cyane cyane leta iriho kugeza kuri uyu munsi ya FPR Inkotanyi tukatavugaho rumwe, bitewe nuko itemerera Abanyarwanda kugira ngo bibuke ibyababayeho ndetse bavuge n'ibyabaye no gushaka igisubizo cy'ibyo bintu kugira ngo ayo mahano ye kuzongera kuba, bitewe n'inyungu nkeya z'agatsiko, bitewe n'amahano kagize muri ayo marorerwa, kugira ngo he kugira umunyarwanda ugira icyo abivugaho. Bavandimwe rero, ndongera kwihanganisha buri wese, kandi ni hafi y'Abanyarwanda bose. Ingaruka zabaye kuva muri 94 cyangwa kuva muri 90 kugeza kuri uyu munsi, nta munyarwanda n'umwe bitagezeho ingaruka. Ikibabaje nuko abagombye kuturebera cyangwa bagombye kumva kugira ngo bumva akababaro kacu badashaka ko ibyo bintu bivugwa, kugira ngo bahishe uruhare babigizemo. Mwihangane rero, twihangane twese, kandi dukomeza no gusabira abacu bazize ayo maherere kugira ngo Imana ibakire mu bwami bw'ijuru. Inkuru nyamukuru y'ikiganiro nabateguriye kuri uyu munsi kuri Radio Televiziyo umusare w'ubumwe n'ubwiyunge, ni ukugira ngo twongere tubagezeho cyane cyane akaduruvayo gakomeje kuba mu karere k'ibiyaga bigari. Mwabonye ko M23 yarongeye yubura imirwano, cyane cyane Abanyarwanda bari kuvuga amagambo mu buryo butandukanye bitewe n'imirwano irimo kuba mu gihugu cya Kongo, yitirirwa M23 ngo n'abakongomani, ariko tukaba tuzi neza ko igihugu cy'u Rwanda aricyo kiri inyuma y'iyo mirwano. Intambara yatangiye kuva muri 96 97 mu gihugu cya Kongo, itejwe na leta y'u Rwanda, ntago byigeze bihagarara. Murebe miliyoni na miliyoni z'abakongomani zimaze kugwa muri iyo mirwano, ndetse zibasira n'impunzi z'Abanyarwanda zahungiye mu gihugu cy'abaturanyi. Ibi bintu kugeza kuri uyu munsi ntago byahagaze, ariko nkaba nanarangiza mvuga ngira icyo mbivugaho, kubera ko igihugu cya Kongo nacyo ni igihugu gifite abaturage benshi cyane, ni igihugu kinini, ariko mwitegereza agahugu gahanga n'urwara nk'u Rwanda kuvogera kiriya gihugu imyaka ikabibaye 28 yose, igihugu kivogerwa mu buryo bumeze kuriya. Ni agahoma munwa, ni akaga, ariko burya nta kitagira iherezo. Iyo mirwano rero ya M23, bavandimwe, nabanyurizaho iyi video ya M23 mukareba ibintu irimo gukora hariya muri Kongo. Kandi ababashyigikiye turabazi, abafite ibyo bashaka turabazi, cyane cyane mu gusagura igihugu cya Kongo ndetse n'ubundi busambo butandukanye. Akaba ari cyo gituma bakomeza kwibasira kiriya gihugu cya Kongo bifashisha imitwe itandukanye. Murebe kano ka video noneho nkomeze mbabwira icyo mbitekerezaho. Les forces armées de la République démocratique du Congo portent à la connaissance de l'opinion tant nationale qu'internationale que
Dans la nuit du 27 au 28 mars 2022, le M23, soutenu par les forces de défense du Rwanda, les RDF, a mené des incursions et attaqué les positions des FARDC de Tchanzu et Runyonyi dans les territoires de Rutshuru. Au cours de ces attaques, les forces armées de la République démocratique du Congo ont mis la main sur 2 militaires rwandais. Il s'agit de l'adjudant Habyarimana Jean-Pierre, matricule AP de 27 779, et du soldat de rang Uwajeneza Muhindi John alias Wadje. Les 2 soldats rwandais sont là-bas, je vous les présente. Ça, c'est l'adjudant Habyarimana. Et l'autre là, c'est soldat de rang appelé Uwajeneza Muhindi John. Ce sont les 2 qui ont été capturés au combat dans les territoires de Rutshuru. Tous sont du 65e bataillon de la 402e brigade d'infanterie des forces de défense du Rwanda. Ces 2 sources crédibles précisent les noms de leur unité et l'identité de leurs commandants de bataillon et de brigade. Le 65e bataillon et la 402e brigade, commandés respectivement par le lieutenant-colonel Rurindo Joseph et le général Nkumbito Eugène, sont basés à Jarama, au camp militaire Kibungo, au Rwanda. Au regard des informations fiables fournies par ces 2 sources crédibles, les FARDC s'interrogent sur le sens de la mutualisation des efforts en vue des opérations conjointes avec un partenaire qui ne respecte ni ses engagements vis-à-vis de la RDC, encore moins. Banyarwandakazi banyarwanda, ndongera mvuga nti ibi bintu nagahomamunwa uwavuga uwo ari we wese ko atari leta y'u Rwanda yateye kiriya gihugu yaba yigiza nkana. Mwitegereze murebe abantu bashyigikiye, habayeho amashyaka atandukanye bavuga ko arwanya ubutegetsi bwa leta ya Kongo, ariko abari baburimo Babizimana Karaha, Babizima Karaha, Bazarias Ruberwa n'abandi turabazi. Abasirikare bakoze amahano muri kiriya gihugu cya Kongo harimo Rurankunda, harimo Bosco Ntaganda, harimo Jire Mutabutsi waguye mu gihugu cy'u Rwanda, n'ababuduwe n'abandi. Aba bose turabazi, ababashyigikiye cyangwa bari babari inyuma bose turabazi. Ariko nkongera kubibutsa ko umunyagitugu cyangwa umugezi wa naba aragukoresha mu nyungu ze, iyo abonye byakomeye arakwigarika. Nk'urugero, ubu mwatubwira Rurankunda wakoreraga FPR akumvira FPR, uyu munsi ari hehe, abarizwa hehe, akora iki, ari hehe? Ndatekereza ko umuntu wari wagaragaraga, umuntu wavugaga, iyo amaze imyaka nk'iyi yose ishize atagaragara atanavuga, nacyo kiba ari ikindi kibazo. Nubwo yaba ariho, nubwo ariho, ariko ameze nk'umucakara, ameze nk'umunyururu. Bosco Ntaganda twakurikiye amagambo ye ubwo bamushyikirizaga urukiko mpuzamahanga rwa Rahe, yavuga ibyabaye byesire. Uyu munsi ari mu munyururu, nubwo yaba afite ubwisanzure butangana nubwo yavukiza ubuzima kubera inyungu zabampatse ibihugu cyangwa inyungu z'umuntu, ariko we afite ubuzima. Ibi bintu rero nagahomamunwa, cyane cyane bananirwa kureba ikibazo ahantu gituruka, ahubwo bakajya kwibasira abantu cyangwa bakajya gufata abantu batarebye uwabatumye ninde, yabatumye kubera yihe mpamvu, inyungu zirimo n'izihe. Bavandimwe rero, iyo tukwicara tukavuga ibyo tubona cyane cyane biba ku bantu, ikiremwa cy'Imana, kandi bikozwe n'abandi bantu bagombye kugira uruhare mu kurengera abo bantu, ibi bintu turabivuga tukabisubiraho, kandi impamvu ni ukugira ngo tugerageze kugira ngo turebe ko haboneka igisubizo cy'umuti urambye. Izi ntambara zatangiriye mu gihugu cya Kongo zishojwe na Perezida Paul Kagame na FPR, nta nyungu n'imwe zigeze zinazanira umunyarwanda, nta nyungu n'imwe zigeze zizanira igihugu muri rusange, uretse agatsiko kigwijeho ibya rubanda ndetse kakigwizaho n'imitungo gakoresheje amaraso y'abana b'abanyarwanda, kubera ko abo bohereza muri izo ntambara baragenda bakazigwamo. Umuntu ugiye akagwa muri iyo ntambara, nta muntu usigara yaba na famiye ye ngo bazamenye uko iyo famiye yibayeho.
hari imfubyi nyinshi cyane ziri muri kiriya gihugu cy'u Rwanda, kandi byose bikuruwe n'agatsiko kadaharanira inyungu z'umunyarwanda, gaharanira inyungu zako muri rusange, gaharanira inyungu zako gusa. Bavandimwe rero, banyarwandakazi, banyarwanda, ndongera kubabwira nti igihugu cyacu cy'u Rwanda gifite ibibazo bitoroshye, kandi ako gatsiko gakoresha abanyarwanda muri ibyo byose mu guhemukira abanyarwanda, kubera ko iyo ugiye ukajya guhemukira abantu b'abaturanyi, twibukiranye neza ko mu gihugu cya Kongo abanyarwanda barambukaga bakajya guhahirayo, abanyarwanda bakajya guhingayo, bakajya gukora imirimo itandukanye, bakabona amafaranga yo gutunga imiryango yabo ndetse no kwiteza imbere. Kubera ko umuntu iba afite inzu yasenyutse ashaka kugira ngo abone ahantu ho kuba, yarambukaga akagenda agakora, agatahana udufaranga, akagenda akagura amabati, akagenda akabumbisha amatafari, akubaka inzu, akabona aho umuryango we wihengeka. Ariko kubera amarorerwa y'agatsiko, kubera ibibazo agatsiko kagiye gateza ibihugu by'abaturanyi, n'umunyarwanda ugiye kujyayo agenda yikandagira, ntabwo agenda nk'uko bisanzwe, cyangwa ngo agende atekanye avuga ko agiye kujya gushaka amaronko. Ibyo byose twakabaye dufite inzego zikora mu gihugu, uretse agatsiko konyine kihariye ibintu byose kumva ko ari hejuru y'amategeko ariko gayobora byose. Iyo haba hari igihugu kigendera ku mategeko, nk'abadepite, abasenateri bagombye kubaza leta bakavuga bati ubundi izi ntambara inyungu zizanira rubanda ni iyihe, izi ntambara inyungu zizanira umuturage ni iyihe, ese umuturage uguye muri iyi ntambara abarizwa he, famiye ye ibarizwa hehe? Ibyo byose ntabwo bishoboka. Nkongera kubibutsa rero bana b'u Rwanda, amaraso ameneka ni ay'abana b'u Rwanda, ni igihombo ku banyarwanda, uretse agatsiko ko kabyungukiramo kakumva ko amaraso y'abanyarwanda niyo yose bose bashira, ko gashobora kubaho ndetse kakazana na bampatse ibihugu, akaba ari bo batura igihugu cy'u Rwanda. Ibyo rero nta rukundo bafitiye abanyarwanda. Hari na benshi bajya bavuga ko ari abavantara, rwose nanjye ndabyemeza ko ari abavantara, kubera ko umwene gihugu akunda bene gihugu, agakunda igihugu, agakorera igihugu, kubera ko abazi inyungu igihugu kimufitiye ndetse na bene gihugu inyungu bafitiye igihugu. Ariko kubera ko agatsiko katitaye ku munyarwanda, n'ibyo bitakareba, nta kintu bikabwiye, kazagukomeza gukora amahano kuzagira ubuziraherezo igihe kazaba kataravaho, kandi kagomba gukurwaho n'abanyarwanda. Izi ntambara rero mubyeyi, umwana wawe yagiye muri izi ntambara, iyo aguyeyo nta nuza ngo akubwira ati umwana wawe yitabye Imana, reka da, ahubwo nawe uramutse unabimenya ukabivuga kiba ari icyaha. Ku mugani wawe wundi wavuze ngo gutaka ni uguhemuka, imfura ipfa nk'intama. Iyo aramutse umugabo wawe yagiye muri izi ntambara akagwayo, ugataka uti abana barashonje, abana bananiwe kujya ku ishuri kubera umugabo wanjye yaguye mu ntambara, biba ari ingorane kuri wowe bitewe n'inyungu runaka z'agatsiko. Nkaba nakongera kubibutsa rero ko tugomba gukora ibikwiriye, tugakora ibishoboka byose kugira ngo ibi bintu bizahagarare, maze umunyarwanda yongere agire amahoro, umunyarwanda ajya aho ashaka, atahira igihe ashakiye, nta muntu umushyizeho agahato, nta muntu umushyizeho umuhate. Ibyo biri mu nshingano za kiremwamuntu. Nkatwe duharanira uburenganzira bwacu ndetse n'uburenganzira bw'abanyarwanda babujijwe n'ingoma y'agahotoro ya FPR Inkotanyi. Hari benshi bajya bavuga ngo turabanzi b'igihugu, ngo ntabwo twifuriza igihugu amahoro. Igihugu tukifuriza amahoro, igihugu tukifuriza ibyiza, ahubwo agatsiko niko katifuriza igihugu ibyiza. Akaba ari nayo mpamvu twahagurutse kugira ngo tukarwanye. Ibyo biri mu nshingano z'umunyarwanda, biri mu nshingano zacu banyarwandakazi, banyarwanda. Mukomeze rero kubana natwe, mukomeze gukurikira ibiganiro byacu. Ni ikiganiro kigufiya, nagahoraho, ejo nzabagezaho ku buryo burambuye icyo dutekereza, cyane cyane kuri iyi mirwano iri kuba mu gihugu cya Kongo, yubuye bayitirira M23 kandi ari ingabo za RDF. Biratangaje kumva agatsiko gakora amahano nk'aya ngaya, ariko kakaba kadashobora no gutuma hari umunyarwanda ushobora kuvuga ibyo yabonye cyangwa uko ibintu byagenze, bitewe n'inyungu z'agatsiko. Ntabwo ari inyungu z'abanyarwanda, ntabwo ari inyungu z'igihugu, ni inyungu z'agatsiko na bampatse ibihugu n'ingegera zose zifatanya nako mu kurenganya abanyarwanda no guharanira ineza yako yonyine. Mukomeze rero kubana natwe, turi kumwe, kandi Imana ikomeze kubongerera imbaraga no kubafasha mutekereza icyo gukora kugira ngo ineza y'umunyarwanda izabeho. Murakoze. Mwari kumwe na Hategekimana Feliciane
kuri radiyo televiziyo umusare w'ubumwe n'ubwiyunge, duharanira ineza yanyu, tubifuriza icyiza. Ni nayo mpamvu twahagurutse kugira ngo turebe ko twahindura ibintu noneho umunyarwanda azongere agire amahirwe yo kubaho. Mukomere cyane, turi kumwe, kandi Uwiteka akomeze kubaba iruhande, ukuri kuzatsinda. Mugire umunsi mwiza. wigeze intama kandi urekerura, nawe uzagukumbura, nawe uzagukumbura. Watangije akandoyi, utangiza agafuni, utugira imfubyi, utugira abapfakazi. Ukoresha igitugu, utubiba mu bwoba, ucecekesha rubanda. Shitani, shitani we, shitani, shitani we, nawe uzagukumbura. Wigeze intama kandi urekerura, nawe uzagukumbura, nawe uzagukumbura. Watunyaze gakondo, uhanika imisoro, bamwe urabasenyera, abandi urabafunga. Ukoresha twatuzi, wongera ubushomeri, wimakaza ishimutwa. Shitani, shitani we, shitani, shitani we, nawe uzagukumbura. Wigeze intama kandi urekerura,